Reka yarabonetse se arahari amakuru mfite araza kugera uyu munsi cyangwa ni ejo araza azanye n'uwitwa Richard Taridi mugoro Shetadi zaza gukora iki arazana n'uwo mutoza bivuga ko ari nawe wabashakiye uwo mutoza ndetse n'abakinnyi bazahamagarwa bararangije kubwirwa bahamagara iyo mikino sinzi ndamo kwa 11 kibashaka gukina oya nagi tutereshoboka yako wabyihoreye yagicute nishoboka na se jide nta yari amakuru yo yarahari yavaga mu ishyango n'umupira w'amaguru mu Rwanda nuko bo bari bihaye ku tariki ya 15 ya mutwa bigarutse mu kimwe rugishize yuko umutoza azababonetse azababonetse bamaze kuvugana nawe ari ukuza i Kigali ari ukumutangaza no kumutwereka no kumwerekana kumwereka abanyarwanda uwo mutoza agatangira gukurikirana shampiyona no kubifatanya no gukurikirana abakinnyi b'abanyarwanda bakina hanze kugira ngo mu kwezi kwa 11 bitazaba bimugora akaba ariko information na siradusangije azaba akurikiye umwanya mu dusangije ageze hano uyu munsi agatangazwa yaba ari umwanya muto afite wo gutegura imikino mu kwa 11 urumva umutoza w'ikipe y'igihugu bya byose ntabwo twigeze tubona hari itangazo ryigeze rijya hanze Apoel d'Offre nta yabaye rero amakuru ahari watanze direct technique nawe ugiye gutanga kuko Richard Tardy nawe yari yavuzwe kuko nawe ashobora kuza ariko we ntabwo arimo bivuga ko ari we washatse umutoza ndetse ku mugoroba uyu munsi kwa gatanu cyangwa ejo kwa gatandatu bashobora kurara bageze i Kigali yamaze kwemezwa kuza i Kigali ni ukuza kumupresenta ubwo rero urumva ko ibisigaye byose azabikurikirana ariko bivuga ko mu biganiro byahabaye umutoza w'ikipe y'igihugu we arahari igisigaye ni ukumupresenta abanyarwanda okay ya rakoze cyane rero kajugujugu kudusangiza iyo informasiyo bari baduhaye rero itariki ya 15 makuru natwe twakuruye ubwo turi itariki ya 13 itariki ya 15 ni ku cyumweru ese ku wa mbere batwereka umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi akaba yaza rero mu Mavubi atangira kuyitoza bivugwa ko no muri staff technique hazaba harimo abanyarwanda bazaba bamwungirije kugira ngo birusheho kumufasha kwitegura imikino yo mu kwezi kwa 11 cyane ko ariho bazi niho bakurikirana na shampiyona niho bayizi ngo azaba arimo umutoza w'umunyarwanda kandi nawe uzaba ufite contrat permanent atari bya bintu by'ibiraka azaba afite contrat permanent ashinzwe kumwungiriza reka tutegereze turebe ko asaboneka mu by'ukuri urakubita icyumvirizo wakubita hehe sha akwita nk'uko ukubita ku rutare icyumvirizo cyawe ntabwo gikora kiranga hari havuzwe Richard Tardy namwumvishe Richard Tardy ariko ntabwo byigeze bibaho cyereka wenda niba bwo yaba arimo gushakira undi muntu akazi cyangwa se yaritabajwe simbizi ariko Richard Tardy ntibyigeze bibaho kuko Richard Tardy ararwaye nanjye nabyibaje yararwaye asiga n'akazi yari afite Dubai kubera uburwayi Richard Tardy ni umukozi wa FIFA urabizi ko akora mu bintu byo gukurikirana ba technical directors ni inshuti na n'uyu nguyu aha ngaha mu Rwanda Gerard ndetse ni wacu buriya ngo n'amapromosiyo yakurikiranye Claire Fontaine promosiyo zikurikiranye Claire Fontaine ni inshuti ukurikiranye banza arabimenye nawe yageze hano mu kazi yari asanzwe amuzi kuko yari technical director in Nouakchott muri Mauritania sinzi rero nimba wenda ari we wagira uruhare mu kuzana waba head coach w'Amavubi igihe ari cyo ni kimwe n'uko bari mu biganiro byo kugira ngo haboneke uwatoza ikipe y'igihugu kandi byakabaye byiza nyine nabo nk'uko babivuga abonetse mbere cyane mbere y'uko gukererwa twarakererewe batombora yarabaye abandi barimo baracyana imikino ya gishuti nabo nka Uganda ukagiye ucyana Mali n'ubwo Uganda itari mu gikombe cya Afurika
mugo kwitegura zino qualifiers ni byiza rero ko numutozo w'ikipe y'igihugu yaboneka mbere Ferwafa bavuga ko bari bihagize y'15 zo kwezi kwaza kwiye kuba habonetse umutoza urumva ko nasira kubwira ati bitaneze ndakuri wa gatatu kuri information afite umutoza w'ikipe y'igihugu yagakwiye kuba agize Kigali numva nubundi Lokenze ku cyumweru Kenze ni ku cyumweru Lokenze ni ku cyumweru sinzi rero urumva abavuga byinshi akavuga akagira gute kera wasangaga abatoza bagiye gusaba akazi na habaho na matangazo yo guhamagara abantu za perdofre zo gusaba kugira ngo abantu baze guhatanira bazana amasevu bagasanga haraboneka abatoza nka 20-30 naho ubu ngubu biba byoroshye kubera n'abaja benshi no ku nsi igendera nk'umudugudu abantu bagenda bamenyana biba byoroshye cyane ko umutoza gitakaza akazi bipfa kuba byitwa ngo ni wowe ubishinzwe deja si no gutakaza akazi niyo hari resulta zitameze neza ubu ufite deja CV mu ma email yawe n'amatelefone ya barakwandikira ufite ama CV nk'ijana iyo none hagiye kipe igihugu ngo ku Rwanda cyo no gusanga yasabye akazi n'abantu barengana 200 bifuza gutoza amavuta bagashomeri mu bakoca ni benshi cyane hari nabo hari n'undi buri n'ahandi avuga ati ntago bibara aho kugira ngo nzagende nirukanwe reka nsaba akazi njyewe nigendere kuko ama ekipe nasiyonali akina igihe gito imikino mike nk'ubwo urumva nk'uyo aje Zimbabwe na South Africa zikamutsinda Kigali impamvu ziba zihari natinze kuza reka dutegure reka dukore gutya bakakubeshya bakanatubeshya kandi ariko biba ari nabyo ku rundi ruhande ntabwo uhita umenya niba bibara cyangwa bitabara warishakira akazi yagira nk'Imana yakubita nka match imwe hano Kigali yayitsinda imusunika umwaka wose umwaka wose ushira afite akazi umwaka wose ushira afite akazi so abavugwa rero ni benshi basabye bifuje Parcours des Rois afite imbaraga nange ndaba umukonsiyo utarashake benjiye twayibasha uyu nguyu ugeze gutozaho za Rayon Sports na hano mu Rwanda bari Kemale bantwana wamaze igihe kinini twan he nawe namwumvishe yuko animo bafite amahirwe ahubwo bashobora no kuba yanagaruka hano kuko yavuye mu Rwanda ntanumwirukanye yaradusezeye harafuka abatoza b'Abafaransa abatoza b'Abanyafurika ni benshi ubwambyiro ujya kureba ukabona ejo sinabonaga niba ari umuryango wanditse ngo Rayon Sports ifite abatoza 100 bayisabye akazi barimo watozaga ikipe y'igihugu ya Burkina Faso muri 2014 kamumaru yego akihesha umwanya wa gatatu muri Afurika ni baba ari benshi bashaka akazi ahubwo ahantu haba ari ikibazo gikomeye ninde muntu utoranya umutoza ikipe y'igihugu ninde muntu umenya umutoza ubereye u Rwanda nibaza ko detene uri aho ngaho amakuru naje kumenya kandi nyayo we basabye detene detene arabishoboye sibyo qualification z'umutoza u Rwanda rwako uboneye u Rwanda ngo yarazitanze detene iwacu ariko detene arazitanga detene we ubwe azi umupira w'u Rwanda zikitubereye arazitanga aziha escom cyangwa n'abashinzwe ariko niwe mutekinisiye yefego afite ubu si hamwe kuvuga ngo dete hano rega ni inyungu rusange ureba wine byitwereza n'uwo mutwaro we wenyine dete ni nimushya hano mu Rwanda hagakwiye gushyirwaho akanama k'abatekinisiye gashobora gukurirwa na dete ndabyemera ninde mutoza ubereye u Rwanda bijyanye n'ibihari nonaha icya kabiri ni iki kintu twifuza none aha ngaha hari umwanya ungana hari World Cup qualifiers hari shani umwaka utaha muri Kenya hari qualifiers za AFCON izabera muri Maroc mu kwezi kwa gatandatu 2025 iyo niyo mikino mishya iri minini iri hafi ku makipe y'igihugu ku ikipe y'igihugu yacu nkuru niyihe misiyo turaza guha uraza kuba umwantreneri aho ni naho munaheraga bati turafata umwantreneri ufitiye profili ibyo byose bikaganirwaho n'umutekinisi n'abatekinisi bitari umutekinisi umwe
Nu, bakuvuga ati wenda aba batoza bana n'abatoza bana bafisi bakora mu 10 ati muri abana aho tugire gukore mu muri abanga aba batoza 10 burya icyo gihe mu mwabihandoringa noneho excom na ministeri ya sport kuko kigiye none cyo gikurikiye muri siriko abo uwo mwabona wenda muri abo ngaba 10 cyangwa 5 ni mwiza icyo mugiye kurwana aho nacyo cyo mugiye gupfa n'ukureba nimba intego mufite azemera proje yanyu niba arayemera niba bishoboka mukareba ibyo yabasaba yaba kugira ngo iyo proje ishyirwe mu bikorwa no mu buryo bw'amafaranga yego niko n'ikindi cyagakwiye kugenda no kongera ngo duteni yaricaye ngo akishyireho urutonde ngo rw'umutoza we yumva yuko yumva duteni byagenderwaho nta dresse technique tugira ariko nanone niko duhora jari aho rero none se ariko duhora ibyo se cyakubwira ngo maze imyaka 20 utajya mu gikombe cy'Afrika wakigiye muri 16 24 nabwo byarakunani kuko tuzahora muri urwo kuko urebye uyu munsi wakwicara ukavuga ngo ndinde muntu wundi uri gushaka umutoza w'ikipe y'igihugu muri federation ese muri ministeri n'indi ukwiye kumushaka ubuye birebye ubona nta batekinisiye nyine bashizweho no detene tuvuga ubwe nawe ako kazi yaragashakaga yatweretse ko ubwe anako kazi agashaka so yaravuzwe yaravuzwe ko nawe ako kazi agashaka oya ntago byo ntiyavuze se ko bayi bayimaye nk'imyaka 2 ari cyo nawe yabakoze so ubwo urumva rero kugeza kuri umuntu wifuza akazi ese ubundi we yaguha araguha urenze urwego rwe ese ubundi ku mutozo wo mu Faransa uri hano mu Rwanda Gérard Buffet ejo n'ejo bundi turemeranya neza 100% akabonye ofe nziza yakwigendera kuzuza vuga ngo niba murangira ndetse n'iriganura reba inyungu rusange no mu buryo burambye mbere na mbere ya proje amavubu tuba tuvuga yewe reka nkubwize uko ni direct technique nationale ariko ushobora gusanga none nanga ukoze nk'akanama ukagashyiramo Vincent n'umunyarwanda ukagashyiramo Mabombe urumva ukagashyiramo wenda nka Olivier Karekezi bakicara bakaganira bakakora kwa gati umuntu watozurwa bakenege banabwizanya n'ukuri ubu none hari umutoza w'inama y'abasaje ubu hari umutoza waziza yuko atagiye mu gikombe cy'isi n'urwanda mu gikombe cy'isi se mikino agiye guheraho umurenganyije mu by'ukuri ese 2025 birashoboka birashoboka se koko 2019 wagiyeyo Desire birashoboka se 2021 wagiyeyo Oya ni bisanzwe ngo kujya muri kane ariko ziri imbere bazategura ni ukuvuga ngo umutoza utamusabye kane ntacyo musaba njyewe nagiye kukubeshya ushobora kwiha misiyo ya 2027 mugategura neza kandi birashoboka na 2025 ari igihe wajyayo ariko wikwishyira ku gitutu cyo kuvuga ngo buri gihe twishyira kuri icyo gitutu ngo tujye muri kane hakozwe iki gitandukanye n'icyo cyakozwe ubushize kugira ngo tujye muri kane erega niyo birebye ubona icyo gitutu birashoboka ndabyemera kubyo Desire avuga ariko birashoboka ku ziye condition birashoboka n'ubasha gukonvenka aba bana tubona bari mu gukina mu bibara b'abanyarwanda burayi bakaza birakonvenka nubasha kuzana abakinnyi batatu cyangwa batanu ukabona tirarizo ibyo ni ibisubizo by'igihe gito batari ariko wa wundi Gérard nari nabonye waravuye muri Kazakistani cyangwa muri Nuza Gérard go ibyo wenda byashoboka mwicaye mu gapanga mukavuga muti gwe icyo gihe none se nicyo mugiye gukora rega twe kubeshyanya ntabwo umutoza ari ujya mu kibuga aya mavubi ari uncoachable liste dufite nonanga umutoza wese mbwira umutoza wazana niyo wazana muzeje ubone naramunye muze Marcello Lippi n'umwateri nakunze cyane w'umutaliyani umuhanga naramubonye yaje gutoza abantu bano bana be ba Zidane wa mugani we yabita abana be na ba Del Piero legend ba Juve niyo none ahangaha wazana Lionel Scaloni watoje Argentina kaye igikombe cy'isi wakwizeza abanyarwanda ko yabatwara mu gikombe cy'isi gikombe cy'Afrika afite iki afite iki biragoye banza uhita uhera ku bakigiyemo abakigiyemo bari bafite iki ese uragifite hari na base byize
ufite ejo mwereko mukanye twavuga ngo nibugo 2022 byarabi bitomboye babigize 32 ntitwajyayo ntago twajyayo twarabaze ngiye na Shane na Ivan hasigaye Gabon hasigaye Benin hasigaye Togo hasigaye Sudan Congo Brazzaville Uganda Burundi Niger Kenya ntiyari itabimba Zimbabwe niriyo Liberia nayo Sierra Leone ese libirimo Libya nayo ihari kandi baye 32 twajyayo ubwo subaze bingahe ko bigeze mu kwara ngiye nakoze constant kiri kibaye 48 ariko reka kudekuraje abantu none sibaye 32 twajyayo nanga no kudekuraje abantu ukuri wabwira ibyo bihuga vuze ndikanze tureba ndatugarire ya tombora ureba ibyasigaye ibyo hari ibi byasigaye bitari ureba ibyasigaye nka list nkaya list wende yafite irayifite ifite kandi mbambwiye ko nayo akundaza kuri Ethiopia kutazishizemo Desire twajyayo bibaye 32 kuva 2024 ine n'umunane nibwo wenda twa 40 ne n'umunane niho bishoboka yuko urwanda ugaharura sigayemo za Eritrea zaki arizo twabyigana ngo naza witonde nk'ubu Somalia ikampinze igiye gukina ikampinze muri Maroc igiye gukina match ebyiri nizo za Liberia utari kubara igiye gukina match ebyiri igiye gukina yo match ebyiri Somalia Wowe uza urwanda ruzakina nande muri iyi break Madagascar arije gikombe irimo ntayo irimo Madagascar uko ni koma ikomeye Madagascar ni herukayo irukayo Madagascar yakoze rero yo gutakaza ura mutoza ujyanye Burundi ujyanye Mauritania muri Kane ni wari ubafite muri Kane Centrafrique irimo yaba Joffre Kondovi twayivuze Botswana Botswana nuko ngo ibihugu ubundi se South Sudan rezo turimo rezo to nayirimo buretse zayire South Sudan ni kikwereka ko Desire ugiye gukuzana n'umutoza n'abashoguzana abatoza ibyo byose akwiye kwicara bakabitekereza uzi ibihugu turusha seshe twayitsinda niyo yanyuma muri Afrika Somalia arere turu ntago sinzi ko yarusyaho Djibouti arere turu cyose mose arere turu nina arere turu cyose bakina cyose tirya Djibouti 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 ah Djibouti na mpira wa Djibouti Djibouti twayitsinda sibyo zana mibi Sao Tome Principe ah na cyo yini mwe Nigeria yatsinze bitega icyo twayitsinda natwe Chad Chad na umuntu yatsinda ibirwa bya Maurice iri Maurice no guhatana byaratugaritse igeze kutugarika match yatsinze South Sudan yatugora jonde yatsinze kinyi Nairobi yatugora Lesotho niyo twipima yingi twahisbariye ko taratu tuzayabona Lesotho niri mu gikombe cyiza Lesotho narayirebye gukinira Abidjan Lesotho nyine muri tirage usore mu Rwanda atandatu match ejo bundi kigera Cote d'Ivoire yaduteye ubwoba Lesotho narayiye sifwe n'uwikunda Samuel iteye ahubwo se izagukura hatandatu so rero ni kigaragaza ko projet amavubi yagakwiye kuba ari projet iziritse bien iziritse bien kuko competition yarazamutse challenge ikome cyangwa guhatana muri Afrika muri Afrika Afrika sifite ibihugu 54 muri Afrika turusha ibihugu 13 turi ku mwanya 41 muri Afrika turusha ibihugu 13 ariko ibihugu 13 turusha nabwo hari igihe bakubwira bati ibintu bya kafu ni ukwitonda na FIFA muri ibyo bihugu byitwa ko turusha 13 harimo nk'igihugu cy'u Burundi turakirusha Burundi bo turi inyuma ngo ndibona ku rutonde rwa FIFA yego turaburusha mu kibuga no muri ibyo bihugu turusha 13 harimo igihugu cya Ethiopia turakirusha no si kalifikasiyo nazo zirandizikara muri igihugu turusha harimo igihugu cya Botswana na Liberia justement gusa nirasanzwe ibihugu nizera ko amavubi yarusha muri Afurika ni nk'icumi
Atama bubi yaje bibaye ngombwa ko igikombe cy'Afrika kitabirwa n'ibihugu byose. Aga abantu basetsa. Urumva n'ibiratwa. So, turabiseka ariko ni ikibazo gikomeye duhere kuri gushaka umutoza. Azaza kudufasha iki? Ara dukura yaratujyana he impamvu nk'ibi bituba tubikora atagira n'umuntu wumva ko turimo gusuzugura ekipe y'ugacu umupira w'amaguru turi kwibwiza ukuri uko kuri rero niko mpamvu udashaka kumva iyo Zimbabwe gutsinze igitego ku munota wa nyuma w'inda regionale uko niko kuri mpamvu udashaka kumva ngo mutoza ngo niyirukanwe Zimbabwe irakurusha South Africa zirakurusha kabisa nuko kwibwiza ukuri tugiye muri Gorilla Games nanga hano nuko kwibwiza ukuri ugabeti yonka rya gafaranga